mwongere mufate udukaye n'udukaramu, Claude yongera asibe ikibaho. Sinzemera umuntu n'umwe amubabaza, sinzemera umuntu n'umwe amutesha agahinda, kuko ibyishimo bye ni priority y'ubuzima bwanjye. Ndamukunda cyane. Mukura amashari mu mashyi, mukura amashari mu mashyi. Akenshi iyo habaye ubukwe bw'ibyamamare usanga benshi baba bashaka kugira byinshi babuvugaho bitewe n'uko baba bifuza kumenya byinshi ku byamamare bakunda. Ubukwe ni umuhango Imana yahaye umugisha, kandi hamya yuko umuntu adakwiriye kuba wenyine, ahubwo akwiriye umuntu wo kumuba hafi kugira ngo ubuzima bushoboke. Kuri uyu munsi rero twabateguriye ubukwe 10 bw'ibyamamare nyarwanda bwavuzwe cyane kakahava mbere y'uko buba, buri kuba, ndetse na nyuma y'uko burangiye bitewe n'udushya twagiye tubugaragaramo. Muri ubu bukwe hari ubwagiye buvugwa mbere y'uko buba, hari n'ubwakajije umurego nyuma y'uko bubaye bitewe n'utuntu dutandukanye twagiye tuvumburwa tukavugisha benshi bagacika ururondogoro. Nitwa Dushimimana Ozemimosa. Mwongere mufate udukaye n'udukaramu, Claude yongera asibe ikibaho, ubundi mbigisha umubano dushingiye ku ngo z'ibyamamare. Uramutse ugiriwe ubuntu bwo kureba ku ndangamuntu ya buri muturarwanda wese, wasanga igice kinini handitswe ngo cyavutse ku itariki ya mbere z'ukwa mbere umwaka uyu n'uyu. Abo tubita abana ba Nida. Njyewe nawe wabona turi mu bahimbye amatariki y'amavuko kugira ngo tujye tubona uko dukora isabukuru nk'abandi bose. Impamvu nyamukuru y'ibyo byose tuvuze ikubiye mu nteruro imwe gusa: nta foto, nta videwo, yewe nta bubiko bwiza bwabyo, nta cyabaye. Waba wifuza aba MC b'abahanga, abatahira bamize umuco bunguri, abatetsi se babizobereyemo, amafoto na videwo bikoranywe ubuhanga ndetse n'ibyuma bikodeshwa, bande, itorero basusurukiriza ibirori, ibyo byose muri Asimilado Company tubikizeho. Kuri babandi baba hanze cyangwa baba bafite umwanya mutoya, tubategurira ibirori byanyu byose, mwebwe mukazaza muje kubyitabira gusa. Dore ibyiza byo gukorana natwe: igiciro kirahendutse cyane. Iyo turangiye ikiraka tuguha 7.5% by'ayo twumvikanye n'umukiriya. Tukuzanira icyamamare icyo ari cyo cyose wifuza mu birori byawe. Bitewe n'ingano y'ibiraka waduhaye, tukongeza kugukorera indirimbo mu buryo bw'amajwi na videwo ku buntu, uzatunguza umukunzi wawe ku munsi wanyu. Ibyo kandi biherekejwe no kuba dufite ububiko bwizewe, mu myaka iyo ari yo yose washaka kongera kubona ibirori byawe wabibona. Mutugane kandi mutuvugishe kuri izo nimero mureba kuri screen yanyu. Mu bukwe 10 bw'ibyamamare nyarwanda bwabaye bukavugisha benshi, turahasanga ubukwe bwa Safi Madiba na Judith Niyonizera. Ubu bukwe bwari bwihariye kuko bwajemo inkuru zirimo kuba Safi Madiba atarigeze yifuza gutumira abantu benshi, ndetse kwinjira aho bwabereye byari ingorabahizi. Safi Madiba na Judith bakundanye mu bwiru, ndetse ibyo kurushinga byasakaye hashize ukwezi kumwe uyu muhanzi atandukanye na Parthini bari bamaze igihe bakundana, mu gutandukana kwabo hazamo kwandagazanya. Uretse ibyo kandi yanze no gutumira mugenzi we Nizo, byavugwaga ko ngo nawe yigeze gutereta Judith Niyonizera wari ugiye kurushinga bigatuma bajya mu mihari.
nyuma yabwo nizo mu gusubiza yavugaga ko atatumiwe ariyo mpamvu atabutashye, mu gihe Safi Madiba we yavugaga ko atari kumuha ubutumire kandi amufata nk'umuvandimwe we. Nizo yaje no kuvuga ko amushinja gushaka gutwara Judith Niyonizera bibeshya kuko atari umukobwa yatereta, ibintu byakuruye impaka bigatuma ubu bukwe buvugwa cyane kuva ku munsi wa mbere bimenywa ko bugiye kuba kugeza mu yindi minsi irenga ibyumweru 2 nyuma yabwo. Na Knowless wakundanye na Safi Madiba yaje kubuzamo avuga ko atatumiwe maze byongera umunyu mu nkuru zabwo zari zimaze iminsi zivugwa cyane mu Rwanda. Ubu bukwe kandi bwanakurikijwe n'umuzungu waje ashinja Judith Niyonizera ubwambuzi. Ricky yavugaga ko Niyonizera ajya gufata rutemikirere ava muri Canada yamubeshye ko agiye gusura inshuti n'abavandimwe be yari akumbuye cyane. Ntibyahereye aho kandi kuko uyu musaza yaje gushyira hanze n'amafoto ya Judith Niyonizera yambaye umwenda wo kogana uzwi nka bikini, nabyo bivugisha benshi. Ubukwe bwa 9 bw'ibyamamare mu Rwanda bwabaye bukavugisha benshi. Knowless na Ishimwe Clement. Butera Knowless na Ishimwe Clement basezeranye imbere y'amategeko bemeranya kuzabana akaramata nk'umugabo n'umugore kuwa 31 Nyakanga 2016 mu muhango wabereye mu murenge wa Remera. Bamaze gusezerana imbere y'amategeko hakurikiyeho umuhango wo gusaba no gutanga inkwano. Ubu bukwe bwa Butera Knowless bwasize inkuru nyinshi Kigali kuko yabaye uwa mbere mu baririmbyi b'ibyamamare mu Rwanda wakoze ubukwe agashyiraho itsinda ricunga umutekano ryakumiraga abaje mu birori badafite ubutumire, rikanahangana bikomeye n'umuntu wese wageragezaga gufata ifoto y'ibirori cyangwa undi wese washakaga kuhagera atanditse kuri lisite y'abatumirwa. Kugira ngo ubyumve neza, umunyamakuru ndetse n'undi muntu uwo ari we wese ufite icyuma gifotora nta wari wemerewe kuhakandagiza ikirenge, uwashakaga kubikora ku ngufu yakumirwaga n'abashinzwe umutekano abo twita bouncers, akanategekwa gusiba ibyo yafotoye. Mu birori byo gusaba umugeni no gutanga inkwano byabereye Rebero mu karere ka Kicukiro ho byari agahebuzo. Abasore b'ibigango batoranyijwe bari bagose urugo rwabereyemo iyo mihango, bari bahawe amabwiriza akomeye yo kurinda ikintu cyose cyasagarira uko ba nyir'ubukwe babyifuje. Kwinjira mu bukwe werekanaga urupapuro rw'ubutumire, uwahageze yarwibagiwe cyangwa yabutashye kubwo gukunda Knowless na Clement gusa yasubizwaga inyuma bwangu, ari nacyo cyatumaga benshi bijujuta mu matamatama bavuga ko babuteguye bakoze ibitemewe mu Rwanda. Ariko kandi urupapuro rw'ubutumire rwonyine ntirwari ruhagije, banacungaga niba koko izina ryawe ryarashyizwe kuri lisite y'abemerewe kubutaha. Abaturanyi b'urugo rwabereyemo ubukwe bari baje gushungera uko ibirori bigenda, abatizeye ku burebure bakurira ibiti kugira ngo babashe kurunguruka uko byifashe mu gisharagati cya kizungu cyari cyateguriwe abageni, ariko n'aburiye ibiti baje gusabwa kururuka. Ubu bukwe bwavugishije benshi bitewe n'uburyo Safi Madiba wakundanye na Knowless igihe kirekire atigeze abukandagizamo ikirenge. Ubukwe bwa 8 bw'ibyamamare nyarwanda bwavugishije benshi. Tom Close na Tricia. Urugo rwa Tom Close na Tricia ni urugo rumaze imyaka itari mike rushinzwe, kandi ni rumwe mu z'ibyamamare rubayeho mu munyenga w'akanyamuneza, ndetse rukaba rwubatse ku rutare ku buryo rudahungabanywa n'imiyaga. Aba bombi basezeraniye imbere y'Imana mu rusengero rwa Mutagatifu Etienne mu Biryogo. Wari umunsi udasanzwe, akanyamuneza ari kose kuri Tom Close no ku muryango we wose.
Ubu bukwe bwaravuzwe cyane, abanditsi barasakirwa kuko nta munsi w'ubusa mu mwaka wa 2013 warengaga umwe muri abadacaracaye ku mbuga nkoranyambaga no mu binyamakuru. Ku munsi w'ubukwe bwabo, bombi bakoze umutambagiro muri Kigali, aho banyuraga hose mu mihanda abantu bakabereka ko babishimiye babapepera, byongeye gushimangira igikundiro cy'umuhanzi Tom Close. Gusa aho ubu bukwe butandukaniye n'ubundi bwose tumaze kuvuga, ni uko buri wese wifuzaga kubutaha, nta n'umwe wakumirwaga. Ubwo dusanga ku mwanya wa 7 ni ubukwe bwa Miss Agasaro Nadia ndetse n'umuhanzi uzwi cyane wa rap Riderman. Ku wa 16 Kamena mu mwaka wa 2015 nibwo Gatsinzi Emery uzwi nka Riderman mu muziki yasezeranye imbere y'Imana na Nyampinga wa Kaminuza ya Mount Kenya, Agasaro Farida Nadia, bemeranya kuzabana kugeza batandukanyijwe n'urupfu. Ubu bukwe bwabaye nyuma y'induru n'intugunda zakuruwe n'uko uyu muhanzi yari amaze iminsi mike yatandukanye na Asiya Mukasine, bakundanye imyaka 8 yose, rugasiga sinageretse iryinyo ku rindi. Ikindi cyatumye ubukwe buvugwa cyane mu itangazamakuru ni uburyo bwateguye igitaraganya, ndetse Agasaro Nadia atwite inda y'imvutsi. Ubu bukwe bwo nta muntu wigeze akumirwa, kuko wabashije kwitabira wese no kugera aho bwabereye yabashaga kwisanzura. Ubukwe dusanga ku mwanya wa 6 bw'ibyamamare nyarwanda bwavugishije benshi ni ubukwe bwa Umutare Gaby na Joyce Nzere, bwavuzwe bigatinda. Muri Werurwe 2017 nibwo hatangiye gucicikana inkuru zivuga ko Umutare Gaby agiye kurongora umukobwa witwaga Joyce, agahita ajya gutura muri Australia. Nyuma inkuru yaje kuba impamo, amakuru y'ubukwe ajya hanze, ndetse ku wa 16 Nyakanga 2017 haba imihango yo gusaba no gukwa. Kuri uwo munsi bahamiriza isezerano ryabo mu itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa 7. Ubukwe bwabo bwabereye ahitwa muri Black and White Kibera nka hoteli, ari naho habereye umuhango wo kwiyakira n'imiryango. Inkuru zivuga mu kinyuranyo cy'imyaka hagati y'aba bageni ntizigeze zicogora, cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga no mu bitangazamakuru by'imyidagaduro. Ikinyuranyo cy'imyaka myinshi bivugwa ko Umutare Gaby arushwa n'umugore we cyatangiye kwibazwaho biturutse ku nyandiko zo ku mbuga nkoranyambaga za Joyce zahamyaga ko yavutse ku itariki ya 12 Ukuboza 1981, mu gihe umusore we yari afite imyaka 27, kuko byagaragazaga ko yavutse ku itariki ya 5 Gicurasi 1990. Nyuma ariko uyu mugore wa Mutare Gaby yaje guhindura igihe yavukiye mu rwego rwo kutagaragaza imyaka ye nyakuri. Ku rubuga rwa Facebook akoresha ashyiraho itariki y'amavuko yo mu 1915, bituma hakomeza kwibazwa byinshi. Nyuma y'ibyumweru 2 Umutare Gaby akoze ubukwe, itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa 7 mu Rwanda ryahakanye ko ritigeze rimusezeranya, rinatangaza ko wabikoze ritanamutumye. Ibi byo byari akamaramaza. Nitwa Dushimimana Ozemimosa. Iki cyari igice cya mbere cy'ubukwe bw'ibyamamare nyarwanda bwavugishije benshi. Niba wakunze iyi nkuru, icyo gukora urakizi, kugira ngo tuzabane mu kindi gice kizaba kigizwe n'ubukwe 5 busigaye. Birumvikana ko turi kuva mu bwiza tujya mu bundi. Turi kuva ku mwanya wa 10 tujya ku mwanya wa mbere. Urumva ubundi busigaye bwo ni ibindi bindi. Muzinga amakayi mutahe, muzaze uwo mukoro mwawurangije.
uramutse ugiriwe ubuntu bwo kureba ku ndangamuntu ya buri muturarwanda wese, wasanga igice kinini handitswe ngo cyavutse ku itariki ya mbere z'ukwa mbere umwaka uyu n'uyu. Abo tubita abana ba NIDA. Njyewe nawe wabona turi mu bahimbye amatariki y'amavuko kugira ngo tujye tubona uko dukora isabukuru nk'abandi bose. Impamvu nyamukuru y'ibyo byose tuvuze ikubiye mu nteruro imwe gusa. Nta foto, nta videwo, yewe nta bubiko bwiza bwabyo, nta cyabaye. Waba wifuza aba MC b'abahanga, abatahira bamize umuco bunguri, abatetsi se babizobereyemo, amafoto na videwo bikoranywe ubuhanga ndetse n'ibyuma bikodeshwa, bande, itorero basusurukiriza ibirori, ibyo byose muri Asimilado Company tubikizeho. Kuri ba bandi baba hanze cyangwa baba bafite umwanya mutoya, tubategurira ibirori byanyu byose, mwebwe mukazaza muje kubyitabira gusa. Dore ibyiza byo gukorana natwe. Igiciro kirahendutse cyane. Iyo turangiye ikiraka tuguha 7.5% by'ayo twumvikanye n'umukiriya. Tukuzanira icyamamare icyo ari cyo cyose wifuza mu birori byawe. Bitewe n'ingano y'ibiraka waduhaye, tukongeza kugukorera indirimbo mu buryo bw'amajwi na videwo ku buntu, uzatunguza umukunzi wawe ku munsi wanyu. Ibyo kandi biherekejwe no kuba dufite ububiko bwizewe, mu myaka iyo ari yo yose washaka kongera kubona ibirori byawe wabibona. Mutugane kandi mutuvugishe kuri izo nimero mureba kuri screen yanyu.